شيتا ماجيك. The Ben and Pamela. Félicitations Pamela, ça va? Arasa neza umugeni wacu. Sebitaro fashe
Shanana. David, David, question. This is nice. Thank you.
Oh, when I'm in the
Uriya hari amagambo bavuga mu kiliziya guhekeza
ariko sibyo urumva dahe baravuga ngo kereza yo kwerekerazira ariko sibyo buriya kerekerazira tutazareka kandi no mu ijambo ry'Imana yo kuba ababyeyi uyu mubyeyi n'abandi babyeyi uzagubahe azakubera ababyeyi nawe ubere umwana hanyuma izina ndahiro ugatinya ujya urivuga nusanga bagenzi bawe urungano rwari umwita dadi uzamwite dadi usanga bamwita muzehe ubwo ni ibyo ariko ntuzamugendaho n'abandi babyeyi bakuru uwo ni umuco wacu hanyuma rero ndahiro ukiza mubi urakoze cyane ukiza mubi Thank you.
umucyo ngeze ngeze mu ndumbi kanzima ngeze mu ndumbi naje mazaniye wewe wavuye nziza urabikwiye musanga bizwa bisa sinitero yisi nzahora nkura We're not here.
umubyeyi reka tumusabe bamuherekeze ajye mu cyicaro ibibazo turabikemura murakoze cyane Ben na Pamela bateguye aho bashimira ariko ntabwo twabaho umwanya tutarashimira umubyeyi watubyariye ubukwe reka nsabe Ben afata akaboko Pamela maze bagende bagane aho mama ni abafite impano ye babaherekeze maze tumuhe icyubahiro kimukwiriye Mwifizi ya njerwe vujira mujituzi Jituwa njikuwa ya nani ya mwagama Ole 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 Cheetah Magic.